Birakwiye ko dukwiye kuzajya dushimira Uwiteka Imana Nyiringabo iyo yaduhaye ubuyobozi bwiza ugendera mu ijambo ry'Imana, urumuri rumurikira abayobozi bakagendera mu murongo w'ijambo ry'Imana. Nguha ikaze mu kiganiro shoza muco cy'uyu munsi, ikiganiro kidasanzwe bitewe n'uko mumenyereye ibiganiro dusanzwe dukora. Ngira ngo nk'uko bigaragara, kwibuka buri mwaka, kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ntabwo ari ibintu byaje gutyo gusa, ahubwo ni itegeko riva ku Mana kwibuka. Reka dusome ibyanditswe byera ijambo ry'Imana. Uyu munsi nababwiye ngo ntabwo usanzwe mu kiganiro shoza y'umuco, ariko nk'uko nabibabwiye burya ukwemera ni kimwe mu bintu biba mu muco, ndetse gusenga no kubaha Imana nibyo bikwiye twese nk'Abanyarwanda. Reka rero turebe ubundi Bibiliya yo kwibuka, nk'uko turi mu cyumweru cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, ubundi Bibiliya yo ibivugaho iki? Ijambo ry'Imana rivugaho iki? Ese ni he abayobozi bavomye rino hishurirwa barikuye hehe? Dusomye mu gitabo cyo kuva ibice 13 tugahera ku murongo wa 3, hari amagambo avuga ngo Mose abwira abantu ati, mujye mwibuka uyu munsi muviriye muri Egiputa mu nzu y'uburetwa, kuko Uwiteka yabakuje amaboko akomeye, ntimuzagira imitsima yasembuye murya. Uyu munsi muviriyeyo ni uwo mu kwezi kwa Abibu, kandi Uwiteka nakujyana mu gihugu cy'Abanyakanani n'Abaheti n'Abamori n'Abahivi n'Abayebusi, icyo arahiye basekuruza ko azakibaha, igihugu cy'amata n'ubuki, uzajya uziririza uwo muhango wera uko kwezi gutashye, Imana yabakuriyemo, uko kwezi Imana yabakirije amakuba, uko kwezi niko Imana ibategetse ngo buruko umwaka utashye, buruko uko kwezi kuje bajye bibuka. Ku murongo wa 6 muri kino gice cya 13 biravuga ngo iminsi irindwi, ngo kandi ku munsi usoza cyangwa se ku munsi nyine wa 7 hazabeho umunsi mukuru. Ibi bintu rero Leta y'u Rwanda ikora ni ibintu biri mu murongo w'ijambo ry'Imana, nshuti zanjye. Ni ibintu biri mu murongo w'ijambo ry'Imana, ntabwo ari ibintu byamanutse mu kirere, ntabwo ari ibintu byaje ngo byiture ku Banyarwanda, ahubwo turashimira Leta yacu, turashimira abayobozi bacu, babonye ko bikwiriye ko tubaho mu buzima bugendera mu murongo w'ijambo ry'Imana, tukubaha iri tegeko ry'Imana. Imana yunamuye icumu, Imana yahagaritse Jenoside inyuze kandi nyine mu bana b'u Rwanda. Ni na byiza ko ibi ngibi tubivuga dushima, iyo biza kuba byarakozwe wenda n'abanyamahanga nabwo twari kujya dushima, ariko uyu munsi dushima Imana cyane ko yarokoye abantu ikoresheje abana b'u Rwanda. Imana ibishimirwe. Rero Bibiliya itweretse ko Imana niyo yibwiriye abantu ngo mbakirije amakuba. Imana yakirije Abanyarwanda amakuba, Imana iturokora urupfu rukomeye, Imana idukiza amakuba. Iratubwiye ngo buruko umwaka utashye, muri uko kwezi uko nguko uko byabereyemo, buruko umwaka utashye, buruko uko kwezi kuje, mujye mwibuka. Iri ni itegeko ry'Imana. Hari bamwe batajya babyumva, abandi ntibabihe agaciro, ariko iri ni itegeko ry'Imana. Niba Imana yarabashije guha abayobozi rihishurirwa bakagendera muri uyu murongo, bakumva ko kwibuka ari itegeko ry'Imana, harya ubu koko umuntu wundi uba ushaka gusa nk'aho apfobya iki gikorwa, apfobya kwibuka, apfobya Jenoside, apfobya ibyabaye amateka yacu, uwo muntu akwiye gucyahwa rwose. Bibiliya itweretse ko rero ngo dukwiye kujya twibuka. Ikindi, kuba no muri no minsi ijana Leta yarongeye ikabona ko Bibiliya yatubwiye ngo nubwo turimo twibuka, nubwo dufata iminsi ijana ijyanye n'uko nyine mu minsi ijana aribwo Jenoside yari irimo iba, ariko Bibiliya yavuze ngo iminsi irindwi. Iki cyumweru nacyo ni ubuhanuzi kiri biblike,
n'ubuhanuzi ntabwo ari ibintu byaje gusanga mujye mufatanga icyumweru byashobokaga ko bafata bakavuga bati n'umunsi umwe byashobokaga ko bavuga bati n'itariki ariko wowe ugomba kumenya yuko wumvisha ibi mu kiganiro z'umuco cy'umunsi nababwiye ngo ntigisanzwe ariko dukwiye kujya tumenya burya Imana iradukunda duha igihugu kigendera mu muco w'ijambo ry'Imana mu muco wo kuyoborwa n'Imana nababwiye ko mu kiganiro z'umuco nzayambagezaho ubumenyi uburyo duhuza ukwemera ibyanditswe byera n'umuco kuko umukristo muzima biroroha ko aba umunyarwanda muzima kandi umunyarwanda muzima yakijijwe avamo umukristo muzima bivuze ko rero iyo tugendeye mu murongo w'ijambo ry'Imana biroroha kubaha no kubahiriza ibyo tubwirwa biroroha kugendera mu mahame n'amabwiriza igihugu gishyizeho kuko umurongo uba watanzwe bivuye ku Mana Data wa twese uri mu ijuru rero uyu munsi ndagira ngo mbanze nkubwire ngo umenye ko kwibuka genocide yakorewe abatutsi ni itegeko ryatanzwe n'Imana yo mu ijuru iri habanyarwanda banyarwanda tujye twibuka ntitukibagirwe Bibiliya iravuze ngo mujye mwibuka ngo kandi buri kumwaka utashye muri uko kwezi uko nyine ibintu byabereyemo niko dukuye kujya twibukamo iri ni ihame ry'ijambo ry'Imana ibi ni iby'Imana yitegekeye y'ubwayo inyura mu kanwa kumuhugura guwayo Mose hanyuma natwe iraza inyura mu kanwa k'abayobozi beza Imana yaduhaye hanyuma ba Mose bacu Imana ishimwe ko yaduhaye ba Mose bacu bakumvira Imana bagasoza ubutumwa bw'iby'Imana yabashyizemo kuri twebwe bakatugenera iki gihe cyo kudufasha kubaha itegeko ry'Imana ritubwira ngo muhore mwibuka ntimukibagirwe muhore mwibuka iki cyumweru ngo kandi umunsi wa nyuma ujye uba umunsi mukuru turashimira rero Leta y'u Rwanda ikomeza kubyubaha ejo uzaba ari umunsi mukuru uzaba ari umunsi wo kuzirikana uburyo tugiye gusoza iki cyumweru cyo kwibuka iyi minsi irindwi ngira ngo mubona yuko Leta nafashe uburyo bwo kubaha no guhesha agaciro abanyapolitike banze kwifatanya na Leta yari irimo itegura ikanashyira mu bikorwa genocide yakorewe abatutsi hariya ku irebero ni umunsi rero dusoza iki cyumweru hanyuma tugakomeza urugendo rw'iminsi ijana yo kwibuka ariko iyi minsi irindwi iri muri Bibiliya tukaba tuyubahirije kandi dushimira n'Imana yadushoboje ngira ngo abo twatangiranye uru rugendo ibiganiro nagiye nkora buri munsi muri iki cyumweru twatangiye tubwira Imana ngo izadufashe ibane natwe imitima y'abanyarwanda itange ihumure ryuzuye itange amahoro mu mutima kandi nta gushidikanya ko hari ibyo Imana yakoze hari ibimenyetso tubona ko Imana irimo kugenda ikora yo muri nguma yo muri bikomere by'abanyarwanda tukagira ihumure ryuzuye nkuko turimo nyine tuvuga ngo nukwibuka twiyubaka kandi tukubaka imitima n'imibiri kugira ngo iterambere ry'imbere muri twebwe ndetse n'iry'ibikorwa byose bigendane he kugira na kimwe gisigara tutazaba babandi bubaka ibigaragarira amaso ariko imitima igisenyutse nukwibuka twiyubaka Bibiliya rero itweretse ko kwibuka atari hame rya muntu gusa ahubwo n'ubuhanuzi bwavuye ku Mana ni itegeko Imana yategetse abanyarwanda ngo tujye twibuka rero abanyarwandakazi n'abandi mwumva ururimi rw'ikinyarwanda mwese turibuka twiyubaka amateka yacu nubwo ashaririye nubwo ari mabi nyine inzira y'amateka ntisiba ntabwo dukwiye kwirengagiza naha yacu ahubwo dukwiye kuyigeraho tukubaka ejo hazaza tukubaka igihugu cyiza tukubaka igihugu kigende ku bunyarwanda nkuko mpora mbivugana nabisubiramo ubunyarwanda ni isano isumbi y'amaraso ubunyarwanda nkwiye kugenda naho njya hose nkaba umunyarwanda ndi mu Rwanda nkaba n'umunyarwanda ndahandi ariyo mpamvu abanyarwanda bacya bajya bavuga ngo Rwanda rwiyo aho ugeze hose tumenye ko Rwanda rwahageze nitukubaza amakuru tumukubaza amakuru tuvuga ngo Rwanda rwiyo mumeze mute kuko wowe ugendana Rwanda abuze ngo Rwanda rutugendamo ni rwo rubyara Rwanda twebwe tugendamo Rwanda tugendana mu mitima yacu ni rwo rubyara uru Rwanda tugendamo rero ukwiye kugendana Rwanda aho ujya hose
umubyeyi wonse umwana ujye umwonse amashere kumubwira uti mwana w'Imana uri umwana w'u Rwanda uri umunyarwanda kugira ngo tugendane u Rwanda aho tujya hose tujye tubazanya ngo u Rwanda rwiyo mumeze muti kuko aho ngeze aho nzajya mba ngeze u Rwanda ruzajya baruhageze ningera muri Amerika u Rwanda ruzaba ruhageze ningera iburayi u Rwanda ruzaba ruhageze ningera muri Australia u Rwanda ruzaba ruhageze ahantu hose ugeze umenye ngo u Rwanda rurahari rero Rwanda ni nje Rwanda ni wowe kuko Rwanda rugenda muri twe Rwanda tugendana muri twe nirwo rubyara Rwanda tugendamo rero sinzi wo Rwanda rugendana muri wowe uko rumeze uko rutekereza ariko dukwiye kugendana uru Rwanda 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 ruheka barwo bose ku mugongo umwe Rwanda rudutwikira Rwanda rwibuka ntirwihorere Rwanda n'Rwanda ruzira urwango n'Rwanda n'Rwanda dushaka Rwanda ruhinduka umucyo umucyo umurikira amahanga umucyo utari umuriro w'ikibatsi cyo gutwika ahubwo ari umuriro kumurika kugira ngo ubuzima bube ngira ngo wenda tuzakora ikiganiro kirambuye tuvuge kuri kubera iki dukoresha urumuri ducana rurarumuri rw'icyizere nabyo biri mu muco umuriro ufite icyo usobanuye gikomeye cyane mu muco n'amateka y'abanyarwanda wenda ibyo tuzafata igihe tubikorere ikiganiro cyabyo kirambuye icyo nshaka kubabwira uyu munsi ni ukubabwira ngo kwibuka ni itegeko Imana yihereye abanyarwanda ubwayo ngo banyarwanda mujye mwibuka buruko umwaka utashye uko kwezi nyine ibintu amahano yabereyemo mujye mwibuka njye mwibuka nimukibagirwe kandi mumari cyumweru mwibuka mumari cyumweru mutekereza ibyo bihuko byagenze mumari cyumweru mwibuka uko mwanyambaje mumari cyumweru mwibuka uko mwajyaga munsenga mumari cyumweru mwibuka uko mwahigaga imihigo mumari cyumweru iki cyumweru ni ubuhanuzi iki cyumweru ni itegeko Imana yaduhaye munyarwanda buri muntu umva ikinyarwanda amateka yacu Imana yaduhaye uburyo bwo gukira ibikomere yaduteye y'ubwayo mu ijambo ryayo ituzanira ihumure ariko ikiruta byose nuko dushima Imana kuko yabanje rinuhishurirwa kuri habayobozi kugira ngo badufashe kubaha ibyo Imana yategetse ariyo mpamvu navugaga ngo dutekereza ukuntu Imana yafashe irihishurirwa ikarishyira mu bayobozi bacu kugira ngo uyu munsi babe barimo badufasha kubaha ibyo Imana yategetse mu ijambo ryayo nukuri ibi bintu ni by'agaciro ushobora kutabitekereza nonaha ushobora kutabiha umwanya muri wowe ngumve ko bifite agaciro ariko ndakwingingira Imana kugira ngo iguhe gutekereza uburyo yaguhaye igihugu cyiza n'abayobozi beza kugira ngo uyu munsi tube noneho tutagendera mu mateka y'abantu bigisha urwango bifite mu mitima yabo ahubwo tukaturimo kugendera mu mateka abayobozi bakuye mu ijambo ry'Imana bakatuyobora bagendeye mu ijambo ry'Imana ibi bintu nibyo guha agaciro niyo mpamvu nababwiye ngo burya ijambo ry'ubwenge rishobora kutagutuza mu mitima y'abatunzi rikagutuza mu mitima ya rubanda uyu munsi rero ikiganiro shoza y'umuco cy'uyu munsi ntigisanzwe ni nayo mpamvu ngira ngo tugisoze n'isengesho dusenga Imana kubera yuko nyuma y'umuco nyuma y'amateka y'igihugu cyacu njyewe nka Samuvunyi ndi umukristo ubyemera reka rero dusenga Imana tuyishimire tuyishimira ko yabanye natwe mu bihe bibi igihugu cyanyuzemo ariko tunayishimira aho tugejeje ndetse by'umwihariko tuyishimira ko yaduhaye nyine ubuyobozi bugendera mu ijambo ry'Imana butuyobora bukadufasha kubaha icyo Imana yategetse mu ijambo ryayo ngo buruko umwaka utashye mujye mwibuka twibuke twiyubaka Mana turagushimiye wo turinda kumanywa na nijoro utwitaho ukatumenyera ubuzima ni wowe waduhaye iri tegeko ngo buruko umwaka utashye tujye twibuka tugushimiye rero ko wahaye abayobozi bacu irihishurirwa ryo kudufasha kubahiriza itegeko wategetse mu ijambo ryawe tugirire neza rero ujye ubana natwe muri byose kandi ibyiza ubyo dutegura nk'igihugu cy'u Rwanda ntihazagira ikirogoya yaturogoya uduhe imbaraga zo kugikurikirana no kukirinda kugeza ibyo waduteguriye byose bisohoye ku gihugu cyacu ko tuzi ko ibyo yifuza kutugirira ari ibyiza atari ibibi iki cyumweru wabanye n'abanyarwanda ukomeza imitima ibabaye ukomeze dushyigikire nk'abanyarwanda mu cyerekezo kizima dufite ibyo dutegura byose ejo hacu tubashyize mu biganza byawe nk'abanyarwanda mujye tureberera hose
uri amaguru yaho tutagera uramaso yaho tutareba uramaboko yaho tutashikira niwe rero utumenyera byose utugirire neza utuyobore hose muri byose nk'abanyarwanda tubisenze mu izina rya Yesu Kristo amen tukomeze kwibuka twiyubaka